bitesha hapa warahari na mama wawe ntawe uhari ahantu bagiye gukorora hasi ndetse bagiye kubambwira ko umugabo Siboni yari yaje kubashaka nawe numubwire ngo yihute byagenze amayi bya bisambo mu mudugudu byongeye biragaruka nawe barakwibye arashobora kwica ndagaso n'uburyo yagiye kumva amatafari barayajyanye akwica we mama yewe burya he agiye mu murima ya yahise anyura mu myumbati ari kwiruka yansaranye ngo ngiye guteka kuko cyo kumwikishura ko ngandi mu mazi oya ntabwo uri umujura ariko ukabashira mu mudugudu tuzabajyate ko kwiyambaje gusitekano nyero n'iki byaranze ariko sinzi nagufasha nakurangira umusaza bita Rudoviko uramuzi ndamwumva wa musaza uhetse kuza mu nama wajya ku musozi iyo hejuru ahantu ukeka ko batuye ukamubwira ati wadufashe ukadusezeranya ibyo watwemereye ukabidukorera ubyo si bene yagaruka naho ubundi nitagaruka mu baranca mu muryango wowe genda gusa umushaki ni umusaza gusa niwe wabimukekera ufite ibisatsi bimeze ukuntu sinzi ariko ugenda umubwira icyo kintu aragufasha ihene ya mukecuru ayikugaba nukuri iragaruka nta kintu ifite nagufasha twebwe ntacyo twananiwe abajura abantu baraturemeje nta kindi nagufasha genda nicyo ngicyo kazi nukuri imvura ibugaruke ndajyayo pe oya iragaruka ndabyizi neza ko kutumva inama kutaza mu nama kwanyu nabyo bizabakoresha ejo ubundi mu nama ntabwo yaje kubwira abaturage ati muhumure wigira ikibazo ihene wowe kireka nutagerayo aho nutagerayo nyine mukecuru uko nyine nta kintu bite abanyerondo barananiwe ntacyo abajura sinzi ibyo birasa simbi wa musozi wa Kibaru byibaruka muyoboto
igihugu bavuze ko cyaciye mu rugo mu gitondo. Ako mwabijura mwaje mwihana ubundi mwe Durane turafatira no.